Yakwirukanye umuvumo? Oya ntabwo ari ibyo. None se ufite ikihe kibazo?
Mfite ikibazo handi wumve ngo byango ye nabuze icyo nkora nagiye no kureba Paul byibuze aho ndi kwari cyo yamarira nawe yankuriye utwatsi mbese ariko ubundi Paul wowe Paul ubundi wagiye urekana na Paul Paul ujya kumusaba ibyo agufasha nkandi handi ni nko guti bitapfunye handi ubuze uko bigenza nkavuga ati wenda yangirira impu nyine mbwira ufite igihe kibazo ibyo nabiragoye ukunde bungundananiwe mbese ibyo biragaragara n'amaso yatwereka ariko kandi ndi umuherukana byamubayeho n'agahomamunwa yapfuye bisa nabyo ariko umva uzi ko bisa nabyo bigize gute ntiwavuze ikibazo ufite ngo tuvugane uzi ko Deo yasaze ubu tuvugana Deo n'umusaziwagiwereka ya niya mitwe ya Deo saze sasa ari biki ntabwo ari imitwe ni umusazi uri ku muhanda agenda turagura amashashi ahubwo ubundi wowe ntiwasaze umuntu apfa kwicara gutya agahaguruka agasara uzi uko byagenze twe turi kwa mupfumu niyo twari tuba mupfumu arimo kuvanga ya miti yiwe noneho hari umuti afite sinzi ngo umuntu agiye kuwushira umuti ukaze cyane awusiga hanze yinjira mu nzu sinzi icyo aragiye gufata Deo aba araje na kwa kundi ahubuka aba aragotomeye si ugotomera ndasohoka nsanga si ku munwa nahise mutesha ndabimena igikombe ariko yararangije kunywaho wumve ngo nahise numva umusatsi mvuye ku mutwe mitafuro hariya hano murakoreye ikigo uramara iki mwamiriya nzu uriya mupfumu none si ko nanjye ntagiye ibaze yaba ari we wanyoye ibyo bintu nawe ubwo ntabwo rero ko witeye ku gisasu umva numiwe numve ngo ibaze nabuze icyo nkora natitiye wahavuye se muhave umva nawe ibibazo niyo kurure ntabwo byoroshye kuhava ntabwo byoroshye umupfumu uri hariya mugabo aragatsindwa n'imana ntabwo ushobora kuva hariya none si uko Deo yasaze ugiye kubana mu nzu wenyine n'uriya mupfumu umva sinzi ikintu ndi bukore umupfumu ntabwo ushobora kuva muri uriya rugo rwiwe atabigoreye uburenganzira sinzi ikintu kiri bube rwose wumve ngo Deo yanagiye yirukanse nanamubwiye ati se byibuze wamfashe twajya kumugarura ati reka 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 nta mbaraga mfite zo kwirirwa niruka ku basazi none se niba yamuhaye iyo miti musaza imukizayo ntabwo yayimuha urumva uriya mugabo atabigeze abishaka yambwiye ngo kugira ngo ayibone ngo byamutwara amezi atandatu ngo kugira ngo Deo yongere gukira nuko yambwiye ubwanya byo ngo gusa gusubira Dar es Salaam ngo nyuma y'amezi atandatu ngo ubungubu ntacyo nzi ngo ashobora gukora kereka nyuma y'amezi atandatu ngo nibwo yabona umuti ukiza Deo wumve ngo numiwe ubu tuvugana mvuye kumushaka ndamubonye Deo nukwirirwa nirukankana nawe wumve ngo ni umusazi nyamusazi wewe muretse se bo mwirukankana nawe mwirukankana ariko se Deo nta muryango agira ntabwo ibyo bintu byose ntabwo baba babizi ntabwo bazi ibintu ari kunyura muri yo washatse nyine waba ukabibabwira ko yasaze ubu se njye ndabaze ibyo wamufashe namenya mpera hehe ntabwo ntituziranye ntaki umuntu twahuye nta rwose biragoye biragoye ibyo mpemu biragoye kandi nanone umuntu uriga nkakundanye yo kujya umuntu uri ku muhanda kuriya agenda aturagura amashashi arya amavoka agira gute majona nuko ntabwo ari ikintu cyoroshye ubu sinzi niba aricyo nawe wamfasha sinzi icyo uri bunkorere pe kuko ndetse muri ibyo byose urumva nagufashije ntuzi tujyane ku muhanda kumushaka Deo n'imbaraga ze niba yasaze we wamubasha njye namubasha ariko ubundi njyewe na kera nabona Deo yarasaze ubundi umunsi nibwo yirutse ariko ubundi ndabona yarasaze byajaguye noneho byajaguye nyine mbese babyukije borosoye babyuka ese binakora urabona ari muzima nese ubu mbigenza ni koko ubu ndekera muri rwo nyine tuzajye ikibazo usigaranye n'icyawe nawe n'iriya nzu muri ya mupfumu ibya Deo byihorere wowe yabonye aderese niyo ku muhanda n'abariruka ahubwo wowe wave wajye ukinga uriya mupfumu akakwemerera ukahava mbabarira Flo icyo nuza kambwira ati mfaca aho mba navuye kuriya mupfumu ndagerageza uko nshoboye mpakubonere ariko va kuriya mupfumu
bamvumwe nawe yahindutse umuntu wanze no kumfasha kandi de yari umuntu nawe rero yagiye kugira umugore none urabanza ngura bana mu nzimwe nuri ya mpfumu hari ngo nubana mu nzimwe n'umugabo oya ni mushiki ni musaza wawe se oya we ni gite oya bunyine no waguma nawe urabawemeye ku umugore we nta bindi ndabona abantu baje kukureba no mu kazi byarugwe bo mfite akazi kenshi ariko Kambeje batasaga buri hejuru gusa ubyige wewe cyo ufasha ndumva ntanze baraga sashize ariko ujye ngo ufashe ndakikubwiye wowe shaka uko ngingura ya mpfumu have ubundi isigaye ndagira cyo mbikora nayo bya deo ngeze sekare cyo kira ba Ambwire umuntu akinje yubure nina namazi yubure wese ngo bitewe n'ibyo mpamagariye ako bande bunde bankikimbwa yanze ariga mbure nta kintu kubivugaho wewe ugira ngo mvumvuga ibiki nje n'ese ngo urumva utuje nta kibazo kuba mvuga nje ndi kinyamakuru ndi mvaho nasa ndumubye ngo nje kwamaze cyamba nyabo tubiganye wange nawe ubwo urabona kuri adeo ameze ibi amareza araya kibyabaye byarabaye none se ni njyewe bigizemo uruhare njyewe bigizemo uruhare ibyabe ntibyabaye kumugaragara nawe uri ahangaho ureba ugiye kujya wirirwa umpoza ku nkeke nyose uri kubikora he iki kugira tumufashe nyose uragira ngo mbigire gute ko nakubwiye ko ari amezi atandatu azakira hashize amezi atandatu uragira ngo ngire gute nice cyangwa ubwige ubwire ngishike nkikuzane tukica zarakwibuye ibyo ukireba nimba ari byo byaguhamaho nuzi ibintu bya byo uzafi kuri muhanda tumuzane turebe ko yakwicara ahangaha koye muhanda sariko ahubwo uzi ko yirirwa agenda mu muhanda atoragura amashashi akiri ibiki byose ubundi yajyaga ava ahangaha wamuretse akaba atembera akareba n'uko umujyi umeze nuzi ubwo ari gutembera ari muzima cyangwa gutembera abishaka aya winsa iyo ugiye ashaka kugenda waramwangiye ari muzima none ushaka ko atembera yasaze Nacyo ugomba kuba umugore wanjye n'uruzi w'ubu. Njewe? Nyesho utabaho. Ne. Hasam. Ndabizi n'ubundi umugore agomba kurira ngahorira. Kuzunguza umutwe. Reka nkubwire. Ngiye kubwira abantu bo mu muryango ko narongoye. Ntabwo ngena inziranye nawe. Mbabarira rwose. Mbabarira umuburenganzira. Ngiye mvanga. Ibyo bitangiye kuzana byo kuvuga ngo ubigi wanyu n'ibiki ngo kuba umugore wawe. Mbabarira rwose wikwinjira mu buzima bwanjye ku buryo n'imbabazi no ngusabye. Iyo umuntu agize ikibazo cy'umugabo undi akaza hari ikintu biba bitwaye. Noneho jite ubonye umunyabwenge. Rumva. Kurenza iriya njije yiwe ibyo ku mugore wawe ntabwo birimo urabyanga ushingiye kuki ngende kikakuva ahangaha tonganya ahubwo mu nzu hariya nkwereka ahubwo wiri gusakuza aho ngaho ugomba kuva hasi uva ahangaha ibi uri ngiye guhamagara abantu bo mu cyaro mbabwire ushaka ko bitari ibyo ngiye uko mbabare naramutse waramutse ari wowe ho ko muvuga nabi se habaye se subizi ko ngiye ntajya nkorana n'abagore ka hantu hari abagore atajya n'ubura n'induru ntabyuze magara hano nizo bari ko no rimeze nabi mu mbere ubwo busabwanye muri ko mbere ba bakubwira iki uje kuntuka ntabwo mutuka ahubwo nsanze mutongana mushihana habaye nubanze mumubwire ibyo ndi kumva nibyo ngo deho ngo yararwaye ngo afite ikibazo cyo mu mutwe wamwehuye yaragiye wamwehuye nubwo bamwe bagenda bavuga ngo yarasaze yarohoshye yarasaze byose kandi
Ntago kubiturushye nge ushatse kuko. Umva mupfumu. Ngerekiraho ibyo. Umva mupfumu. Ntago ndi mupfumu ngende muganga. Mujye mu mwiga no kuvuga ngende muganga ntago ndi mupfumu. Ujye wibuka dilo dufitanye kuri kuvuga ngo yarasaze ngo biramureba. Ntago uzi gahunda dufitanye. Ntago ariho duhaye amafaranga. Nese niba arwaye cyangwa se yaragize ikibazo cyo mu mutwe. Cyangwa ndushaka tubyita ubusazi niko nabandi babivuga ko none se umuntu umwe yabuze ntabwo abandi bakomeza akazi ntega amatwi noneho suri umuvuzi se suvuze ngo uri muganga reka tujye kumushaka tumuvure uzi gahunda dufitanye uzi urubanza dufite imbere tujye kumushaka uzi umuvure uzi ko rufite ibyangombwa byose niwe ufite amakuru nese ko watanze amafaranga namara gusara amakuru tuzaba bande bamushaka yego twese dufatanye tujye kumushaka nge kwiruka ku musazi Jeu urabona nge mfite umwanya wo kwiruka nka kubaza. Siwe waduha amafaranga narayabahaye ariko nimba narayabahaye wowe n'uyu nguyu murasigaye mugomba kwashena igikorwa n'ubundi gikarangira amafaranga yange nkayabona gute. Nese ni nge nzakwishyura. Nge namugaraga ntago mfite gutongana nami. Dewo ni ufite amakuru. Ni ufite ibyangombwa gira company. None dewo wagize ikibazo cyo mu mutwe kandi uri umuganga. Siko uri kumwe ngo uri umuganga. Urubanza rero ubwo ruzakorwa nyuma y'amezi atandatu. Kuko nibwo azakira. Ukose mweza kandi bimenyetso bizaba igihari. Tugomba gufatira na Paul kuko yaramaze gufungwa tugatangiza urubanza kampani tukayimukura mu maboko hanyuma amafaranga yawe ukayasubizwa ndetse n'azanyungu zindi zose washakaga. Amafaranga akagaruka. Nawe akabasha kugera wajya umugendeye mujye kumushaka njyewe ntabwo nirirwa nirwa. Umwe mufite amaguru yo kwiruka mwe. Ibi gukoresha se nibyo bigutegeka ibyo nyine. Ngo bigiye ute? Ibyo bigukoresha. Nisibye ko byumva atari byo ubudewe wona biri bigende bitse kandi naguhanira ngo hisomo ubu none aho guhera isomo aha ngaho ubibone nasibye ni somo ni cupa na risoma ribonetse tubwizanye ukuri n'uburi muganga turebe icyo twakora tujye inama nkuko twagiye inama ndabona ko uyu mesi uri amezi atandatu nashira nibwo umuntu ashobora kuba yamuha umuti agakira agasubira mu buzima busanzwe urumva nese ko uvuga ngo amezi atandatu nkabagira ngo abigize mu ruhare kugira ni ibintu bizwi umuti wanyoye buryo umuti ubuze igihe ugomba kuvura uyu muntu cyangwa nzigire muri Tanzania njye kumwivuriza ubundi wazaga hano kugira ute ngaho genda nimba ufite inzira yo kujyayo genda nese uya wikwivumbura ngo tubyire ngo wikwivumbura garuka hano ugarutse ngo tubwire icyo twakora basi wowe none ukubyumva tubwire icyo twakora nakikubwira ko nguye atari hano ubu rero kowe sinende kubikubwira ibyo bikurikiye ntacyo najye mu nzu yiheze umbwire najye mu nzu umbwire icyo twakora ubundi wowe ngo wowe n'ubunana kiyizirira ubwo turambwiye ngo uramubwira adahari none ngo ningende hoye ninge asa mwa tusobanuriye se ngende ngende nimwe kabyara uyu mugabo rero ndi kubona tunaniye izo nzira zose waciyemo ushaka deo reka dufatanye nge nawe turebe icyo twakora bishobora no kwanga tukagenda no kumuvuza ahandi tugashaka ubundi buryo tubona amafaranga tukagenda tukanamuvuza yazakira amafaranga twayashaka tukishyura inzira rero waciyemo ndumva twaca hirya no hino tukajya kumushakisha deo tukabona ko twamubona ni iyo mihanda yose tugenda tubaririza ushobora no gusanga nawe duhuye anagaruka ahangaha si wamenya ega no kuva ahangaha nabyo aba ari ikibazo umufata aguhaye uburenganzira tugende ndebe ko bikunda nta kibazo tugende turaguha n'agapfukamunwa ku muhanda nimugende sha vuna mweto amugabo uriya abanyiciye gahunda rwose ariko buramwihorera uriya mugore buriya umva nabona nawe atangiye buriya ndaza kumuha umuti ku buryo atazongera kurenga ahangaha kirigo cyicara ahangaha kijebetse ibinwa ni cyanjye kigume hano mu rugo ndagikubita umuti buretse buriya yasa Ne? Karamut. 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 Karamut.
nje kuyo kagira kuba Kamu na yibaji ya gafu kamu. Sechibi wei warame muchie narimbayo nuje numuryango wanje.